si nk'uyu muntu nta nubwo yabumbuye umunwa gusa kuguhagarara imbere ukagira ngo avuye kunywa. Siko umuntu unywa too much ku buryo n'umwuka humeka uhita. Ibyo rero icyo ndimo kubabwira, gukora ibintu by'Imana utabyitayeho. Niyo mpamvu Yesu yashyizemo haravuga ngo nimujya gusenga mujye muvuga ngo utubabarire ibyaha byacu, kandi umugisha dufite Imana yacu warayiteguye kutubabarira. Mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya mbere murongo wa 8 kugeza ku 10 aravuga ngo uvuga ko nta cyaha akora aba yishutse. Reka mbibasomere. Nituvuga yuko nta cyaha dufite tuba twishutse, ukuri kuba kutari muri twe, ariko nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizerwa, kandi kiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Nituvuga yuko ari nta cyaha twakoze tuba tuyise umunyabinyoma, kandi n'ijambo ryayo ntiriba riri muri twe. Ariko amagambo abanza hejuru ku murongo wa 7 aratubwira ngo ariko rero iyo tugendeye mu mucyo nkuko nayo iri mu mucyo, tuba dufatanije ubwacu, kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwezaho ibyaha byose. Igikarabiro kirahari. Yesu yabikoze rimwe, ntitugikeneye gukora mu mazi, ntitugikeneye gukwetura inkweto, ariko tugomba kwisuzuma, kuko kwihana ni inyigisho yaraje muri kino gihe ngo kwihana ngo byarangiye umunsi ngo twakiriye Yesu. Ndavuga ni karabaye. Hanyuma si byo ukora buri gihe cyose. Buriya kwihana ntabwo ari ugusubira inyuma hahandi aho twatangiriye, ibyo byo byararangiye. Ariko no mu buzima busanzwe turiyuhagira. Iyo umwenda wawe wanduye urawumesa, amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose. Amina. Hanyuma kuki tugomba kubikora? Buriya ikishi cya mbere cy'amasengesho ni ibyaha. Dawidi yaranditse muri Zaburi ya 66 umurongo wa 18 aravuga ngo iyo mba naribwiraga ibyo gukiranirwa mu mutima wanjye, Uwiteka ntaba yaranshubije. Iyo mba naribwiraga ibyo gukiranirwa mu mutima wanjye, Uwiteka ntaba anshubije, cyangwa ntabwo abanyemeye. Ibyaha ni inkomyi y'amasengesho. Muzitegereze iteka ryose muri Bibiliya babigarukaho. Murebe mu Migani 15 umurongo w'8 aha Imana iravuga ngo igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka, ariko gusenga k'umukiranutsi kuramunezeza. Hanyuma amagambo akomeye cyane ariko sayo ngayo muri Yesaya igice cya 59 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3 ni mirongo miremire, kuko ubundi bigera ku murongo wa 5. Yesaya igice cya 59 kuva ku murongo wa 1. Reka ne kugenda mbivuga mu mutwe kugira ngo mbemerere namwe muhage, kuko benshi ndabizi mu murimo no gufata note. Yesaya 59 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3 uravuga ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo bibitera kubima amaso ikanga no kumva. Erega amaboko yanyu yahindanijwe n'amaraso, intoki zanyu zandijwe no gukiranirwa, akanwa kanyu kavuga ibinyoma, n'ururimi rwanyu ruvuga ibibi n'ibihwehwe. Urumva hano ararondoye, ahera mu kanwa, ururimi, ibiganza. Bivuga ngo ahantu hose ibyaha byose tugenda dukora bidutandukanya n'Imana, bigatuma itadutega amatwi ko ntituyinezeza. Kandi ntibivuga ko atari data. Njya nkunda gutanga urwo rugero. Abantu twese twabyaye abana bakiri batoya, umwana bayivuruguse akivuruguta mu byondo, cyangwa se akiyanduza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, akakubona uje wiyambariye ishati yawe y'igitare cyangwa wambaye costume yawe, akaziruka papa nterura, ukamureba ukuntu uri umuterura, ukamufatira kuri. Yesu ukamuterura, ariko ntabwo umuhobera nk'iyo yambaye neza, umufatira distance. Burya hari igihe natwe dutuma Imana idufatira distance. Ntiyanze kuba papa,
ntabwo yanze kuduterura, ariko iravuga ngo umva, ubundi nari kuguhobera neza ariko uje udasa neza. Ntabwo njye mbona impamvu abantu batabyumva. Aha rero iki gice kiduhamagarira gusengera guhora twezwa, guhora twezwa, guhora dukizwa. Mpisemo guhora nkizwa, ngashingwa mu gakiza ke, sinzava mu gakiza ke. Hitamo guhora wezwa, uture hafi, wezwe, uhora usenga Imana, wibwire ngo Mana nyeza. Buriya hari indirimbo tujya turirimba zitwibutsa ibyo ngibyo, kubwira ngo nyeza, ugahora wegera Imana ukibwira ngo Mana, niba hari n'ibyo nibagiwe nyeza, nyeza nk'urubura, nyogesha amaraso yawe kugira ngo ntunganire Imana. Nimwe mu ndirimbo tujya turirimba ya 83 ngira ngo mugakiza, niba nibuka neza. Rero iki ni ikintu sinshaka kugitindaho cyane, kuko iki ngiki kiranoroshye kucyumva. Umuntu wese uzi ko yakijijwe ahamagariwe kwezwa. Hari haraje inyigisho z'inyoroshyo ngo urumva, burya Imana yo ntabwo ikubwira ngo urumva, kuko reka mbabwire impamvu jewe hari inyigisho mbaho intolerant, ntihanganira. Inyigisho izakorohereza ngo usubire mu byaha, ngo kubera ko Imana izakubabarira, ni igihombo. Je nyambibwira abantu, ariko reka mbere iki gihombo kirimo. Umusore umwegeze kubimbwira hano, arambwira ngo giye ngo ikintu kinezeza, ngo ubu nasobanukiwe ubuntu bw'Imana, ngo niyo nkoze icyaha ntabwo umutima uncira urubanza kuko nzi ko nababariwe. Ndabwira nti kuri mu kaga wo kanyagwa. So niyo ukoze icyaha ntabwo umutima wawe ukigucira urubanza kubera yuko wababariwe. Ndabwira neka nkwereke rero nkusobanurire neza impamvu Imana itubuza gusubira mu byaha. Ufite amafaranga mu mufuka, ati kubera iki? Ndashaka kugwa misiyo. Niba utayafite ndayaguha, ukorosinge hano ujye muri koridoro. Nusambana n'umuntu urwaye sida, ntizabura kugufata ngo nuko amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose. Impamvu Imana itubuza gusubira mu byaha nubwo twababariwe, nuko bitugiraho ingaruka. Nta nyungu n'imwe Imana ifite yo kutubuza kujya mu byaha. Mumenye ko inyungu iri mu ruhande rwacu, nitwe tuyifite. Umuntu azajya ajyaho ngo ngiye ngo ushobora kwikorera ibyaha ngo uko narababariwe. You are wrong. Ibyaha nitwe bigiraho ingaruka. Iyo wibye amafaranga ku kazi niwe birukana, ntabwo Imana ibura icyubahiro cyayo mu ijuru. Iyo uri umukobwa ugasambana niwe utwara inda, ntabwo bibuza abamarayika gucuranga. Ariko ngo twebwe ngo twarababariwe, ngo dushobora gukora ibyaha, ngo ntacyo bidutwara. Birakigutwara. Igituma Imana itubuza gukora ibyaha nuko bitugiraho ingaruka. Twajya gusenga Imana ikadufata distance nkuko twamaze kubibona, ariko no mu buzima bwa buri munsi bikakwicira ubuzima. Ninde mugabo watunze inshoreke ntibimusenyera urugo ngo nuko yababariwe? Muve mu byaha kandi mwe kureba inyuma. Ariko nujya gusenga nuba wanateshutse, kubera ko nubwo dutwara imodoka twigengesereye, ariko dufata insurance, dufata assurance, dufata ubwishingizi. Dufite ubwishingizi kugira ngo umunsi uzagira accident, ukavuga nabi, ugatongana, yewe n'ibyo bindi binini ukabigwamo, Imana irakubwira ngo uzagaruke kuko mpora niteguye kukubabarira. Amaraso ya Yesu azakwezaho ibyaha byose. Ariko believe me, amaraso ya Yesu azakwezaho ibyaha byose, ariko ntazakwezaho ingaruka. Niyo mpamvu jewe nigengesera. Reka mbabwire, ubu ngubu reka mfate urwo rugero rwo gusambana kuko ni rwo navuzeho. Ni narwo rugaragara cyane by the way, rugusha abantu b'Imana benshi. Ubu ngiye nkasambana bakamfata, wibwira ngo byabikura mu binyamakuru ngo nuko nasabye imbabazi Imana? Ibinyamakuru byabyandika na za YouTube zigatumanaho
bati wa mugabo wajyaga yirirwa yitaranga, ti noneho bamufashe, aha bakagurisha. By the way, aba YouTubiste hari ikintu usigaye mpfa nabo. Ntubona ko nkoze statement ushobora kugira gutyo ukabona umuntu yanditse ngo Rutayisire Antoine bamufatiye ngo mu busamba, akabigira title, kandi ukajya gushaka ahantu bamufatiye ugasanga ni statement yakoze. Umva icyo akora, yewe harabo nzahana. Hari umwe yigeze gukora ikintu cya YouTube ashyiraho ifoto, ndavuga nti iyi foto ihuriye n'ikiganiro twari twakoze, ni guhera uyu munsi ndagufungira. Ati mbabarira ntumfungire, ati ndahita nyikuraho. Sawa, ubwo muzambwirire bagenzi banyu ba YouTubiste, harabo nzima ibiganiro nabo nzanasaba ko aho twigishe nkano, by the way, kuki uhindura title y'ikigani y'inyigisho ukajya gushyiramo ibyo umuntu atavuze? Ibyo nabyo ni ibyaha. Ariko ibyo nababwiraga si ibyo ngibyo. Ingaruka, amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose, ariko ntabwo akuraho ingaruka. Hari inkovu z'ibyaha kandi ziraryana. Inkovu z'ibyaha ziraryana. Uzihangane n'uburi pastori, ndabona dufitemo abajene kandi ndabizi bamwe muri mwe mwifuza kuzababo. Uzihangane nugenda ugasambana. Umva, hari ikintu nabonye Satani azi gukora. Iyo pastori yasambanye agomba kwiyaranja agatera inda, kandi hakavukamo umwana musa ku buryo ntawe uzabishidikanya ko ari uwawe. Akana kajya kaza gusenga ngo ariko kare kana sa kakanaka. Muzihangane. Azagusebya, kuko niyo principe ya Satani, agomba kugusebya. Uzababarirwa ibyaha ariko ntabwo uzababarirwa ingaruka zabyo. Zizagusebya muri societe. Ibyo rero niyo mpamvu Imana itubwira ngo nimujye gusenga mujye mwisuzuma. Reka tujye ku ngingo ya kabiri, ne gutinda kuri icyo ngicyo. Abavuga butumwa buri iyo tugeze ku bintu byo kuvuga ibyaha turahatinda, kubera ko nicyo umuntu aba yaramenyereye guhamagarira abantu kuva mu byaha, urahagera ukatinda. Ariko icya kabiri noneho iki cyo ni rurangiza, ngo utubabarire ibyaha byacu bambe nkuko natwe tubabarira. Aha rero ngira ngo ni ahantu hakomeye cyane, kuko muzitegereze, iyi ni imwe muri pillars, ni imwe mu nkingi z'ingenzi z'inyigisho za Bibiliya, kubabarira. Kera njya kwiga iyi nyigisho nasomye ahantu bagiye kwamba Yesu, kubera ko nkunda kwigisha iyo nyigisho kenshi, ntabwo ndi buyirambure cyane. Nasomye ahantu babambye Yesu, aravuga ngo data ubabarire ko batazi ibyo bakora. Navuga nti ntibishoboka, ntabwo wababarira abantu barimo kukubamba ku musaraba, ntabwo bibaho. Ariko nsubiye inyuma nsomye nsanga kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe ni inyigisho iri permanent. Reka mbereke, muhere ku itangiriro. Sinzi ahantu Yosefu yari yarahuriye na Yesu, ariko bene se baramufashe baramugurisha, barangije bamusanga muri Egiputa. Atwereka umutima w'umuntu wasobanukiwe ibi ngibi. Arababwira ngo rega, ngo ibyo mwanshakaga kunkorera byari bibi, ko bari batangiye kumuryarya. Arababwira ati ibyo mwashakaga kunkorera byari bibi, ariko sindi Imana, ngewe nzabagirira neza mwebwe n'abana banyu, kandi bya bindi mwakoze Imana yabikuyemo ibyiza, dore ndi hano. Haleluya. Uriya ni umutima w'umuntu wahuye na Yesu. Kandi iyo witegereje neza icyatumye Yosefu ashobora kubona imbaraga zo kubabarira bene se, yarazi kugendana n'Imana. Ajya kwita abana be, umwe yamwise Manase. Aravuga ngo Manase bivuga kwibagirwa, ngo kuko Uwiteka yanyibagije imibabaro natewe na bene data. Uwa kabiri mwita Efraimu. Aravuga ngo kuko Uwiteka yampereye umugisha mu gihugu naboneyemo umubabaro. Ku minsi 18 umuntu aba amaze kwiriza ropa 36, ni iminsi 12 yuzuye utarya. Ubwo bamwe batangiye kwimura intoboro, imikandara yatangiye kwanga gufata, ariko abenshi ntabwo ibiro biragaragara ko byavuyeho. Nanjye ngenda pima nkabona ntaho bijya. Ariko buriya nitugera kuri 30 bizaba byagiye.
sibyo ra abari bafite byinshi cyane, ariko ubwo nta nubwo muzabibona ko byagiye. Iyo ufite nk'ibiro nka 90 niyo wakuraho 10 ntawe ubona ko byavuyeho, kandi buri 10 kugira ngo uzabite mu buzima ubu maze iminsi myinshi cyane cyane ko bigeza nijoro tukongera tukabisubizaho. Hari abantu twahoze tuganira bambwira ngo bazajya bakora nk'abo mu madini amwe namwe, barye saa 12 saa 2 dutashye, batinzeho gatoya nibigeza saa 6 bongere barye, hanyuma barye no mu rukerera ahasigaye umunsi bawurebe. Hari abajya babikora. Muri Egypte bakoze ubushakashatsi mu kwezi kwa Ramadan, basanga supermarkets zigurisha ibiryo byinshi mu kwezi ko kwiyiriza ko gufunga kuruta ayandi mezi yose. Kubera iki? Natwe twicayemo hano buri muntu wese atinya inzara. Mu bintu nabonye abantu batinya inzara, singiye kubaza ngo bamaze kwiyiriza 18 yuzuye mu manike, kuko nta gahunda afite yo gukoza abantu isoni, ariko nzi yuko benshi bijya kugeza nimugoroba bavuga ati ariko se buriya babwirije vuba ko numva inzara irimo kuntemamara. Ariko murambabwira ikintu kimwe, ni wiyiriza ujye ufata nk'ibintu bitatu. Ushaka kubigisha ukuntu umuntu aryoherwa n'inzara, ujye ufata nk'ibintu bitatu. Kimwe cyo kitagomba kuburamo ni ukuzura umwuka. Amina. Kubera yuko wabishaka utabishaka iyo wiyirije wumva intege nke, ubishaka utabishaka intege nke ziraza. Rero nuzatangira kumva ufite intege nke ujye uvuga ngo rero umwuka wera. Impamvu niyirije nkaba afite izi mbaraga nkeya mu mubiri ni ukugira ngo uze wuzuzaho ibiryo byari kujya, unyuzuze imbaraga zifate mu mubiri, zifate mu bwenge, zifate mu mutima, zifate mu bugingo. Ndimo ndasengera imbaraga. Ubundi mu minsi nk'iyi ngiyi kumara iminsi 40 udasengeye kuzura umwuka uba wahombye zigahera. Amina. Hanyuma inzara ni gukubita amenyo, ufate cya kintu uvuga ngo rero Mana, impamvu iyi nzara irimo kundya, hari ikintu nsonzeye nshaka kubona. Ndashaka kubona umuryango wanjye ukizwa, ndashaka kubona ibintu bihinduka, ndashaka kubona icyo uzaba ufite wafashe w'icyemezo ukavuga ngo ibi bintu nibyo ngiye gushyira imbere y'Imana. Inzara ni gukubita amenyo ujye uvuga ngo ubiranyibutsa gusengera cya cyifuzo, kandi icyo nyikundirira bikora. Inzara utariye mu gitondo nibigeza saa 5 zakwibutsa ko ugomba gusenga, nibigeza saa 8 yongera kwibutsa, nibigeza saa 9 iza n'urukero neza. Noneho ubwo wumvira imera kati inyama izikuramo, hanyuma wibuke ko ugomba gusenga, uzaba ureba icyo gihe inzara iratangirika kuryohera. Na Satani arabira akavuga ati mu muhugenze ntiyibuke yuko afite inzara. Icyo gihe inzara urayitsinda tu iyo ufite icyo usengera. Ariko uyu munsi tugeze ku munsi wa 4 w'iki cyumweru mu nyigisho turimo kwiga zo gukura mu gusenga. Bagenzi, iyi topic bampaye aravuga ni iyi topic izangora kuyigisha gukura mu gusenga, ariko nageze aho ngaho irandyohera. Kubera iki? Kubera ko buriya naje gusanga intego y'Imana mu gusenga ntabwo ari ugusaba, ntabwo ari ugusabiriza. Ikintu Imana ikundira abantu bayo iyo baje gusenga, bakurira mu gusenga kwabo. Haleluya. Bakurira mu gusenga kwabo, kuko iyo umaze iminota niyo yaba mikeya imbere y'Imana uhava wakuze. Kandi ikindi cya kabiri, twiga gusenga muri kino cyumweru kubera yuko nkuko nabibabwiye, abantu benshi iyo babwiye ngo basenge igihe kirekire babura icyo basengera. Ariko nutondeka aya magambo uko Yesu yayaduhaye, aravuga ngo nimujya gusenga, abigishwa be bari bamwegereye baramubwira ati ariko ko tubona usenga ugatinda usenga, ubigenza uti? Ubitonde kute? Ubigenza uti? Ririya sengesho rero twita irya Data wa twese ubundi ntabwo ari isengesho, ni samari y'ibyo tugomba gusengera. Ariko ushatse burya n'incamake y'ikintu iba ari icyo kintu nyine.
ushatse warisenga nk'isengesho, ariko ubundi buriya ntabwo riba ryuzuye iyo utarihambuye neza ngo urirambure. Buri kantu kose ugasengereho, ni framework, ni format, ni icyitegererezo, ni igipimo twigiraho gusenga. Data wa twese uri mu ijuru, ukamara umwanya utekereza kuri ayo magambo. Ni iki gituma buriya impamvu abantu benshi gusenga bibagora, ntabwo bazi gutinda ku kintu ngo bagisengereho. Ugisengereho, Data wa twese uri mu ijuru, ubitekerezeho, ubisengereho, wiyumve wabaye umwana w'Imana, wiyumve Imana ari so, izina ryawe ryubahwe. Hanyuma umunsi wa kabiri twarebye kariya gace kavuga ngo ubwami bwawe buze. Wubura amaso urebe hanze, urebe ubwami bwa Satani uko bungana, utangire kwifuza ko ubwami bw'Imana buza buhereye kuri wowe. Haleluya. Buhereye kuri wowe. Buriya abantu bajya bayobora amasengesho, ntabwo nzahano tuzabigishiriza, kuko igihe kinini bakimara nk'abatarigeze bumva ko Yesu yatwigishije gusenga. Ugasanga basengeye utuntu twagegegewe, ngo mwirebeho, ngo mwisuzume, ngo bese kwibaza, ntabwo Yesu yadushyize mu isi ngo tujye mu ijuru. Murambi babwira nuko n'abantu bamwe iyo mbivuze bagira ngo ni ubuyobe. Ubundi kujya mu ijuru nta nubwo ari n'ibintu mpangayikira jewe, nta nubwo kujya mu ijuru tugomba kubisengera. Mubyemere cyangwa mwe kubyemera, ni hehe mwigeze mubona umwana uhangayikiye kujya iwabo? Iyo umwana avuye ku ishuri iwabo abahazi, arataha, yaba yivuruguse, yaba agira gute, arataha akajya iwabo. Jewe mu ijuru ni iwacu. Umunsi nakiriye Yesu nk'umucunguzi n'umwami, Bibiliya irambwira ngo bamwizeye bose yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Hanyuma Pawulo akabivuga neza, akabisubiramo akavuga ngo ubu ngubu twebwe ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba udusubiza mu bubata, ngo none Imana yandeba nabi, ngo none Imana yarakara. Wese wakwirinze. Jewe ntabwo ibyo bijya bimpangayika, kuko hari ikintu kimwe nzi, bimwe turaza kubireba uyu munsi, kandi si ndi intungane. Igituma Imana inkunda suko ndi intungane. Hari abantu ariko narabibabwiye ku munsi wa mbere, ikibazo dufite ni ababyeyi twavukiyeho, kuko abantu benshi bavukiye ku bapapa bahora bakambije agahanga. Ukora akantu gatoya akaba arakubise, wakora kandi akaba arakubise, akabazi ko n'Imana ariko imeze. Imana none Imana iratwica, iguhora iki? Kwitica abanyabyaha bari hari hanze se? Izirara mu bana bayo aba ari wo yica, iyasize abanyabyaha bayisuzugura banayituka. Pawulo yaratubwiye ngo twe ntitwahawe umwuka w'ubwoba udusubiza mu bubata, ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga n'urukundo udutakisha ngo Aba Data. Ngo kandi umwuka w'Imana ahamanya n'umwuka wacu ko turi abana b'Imana. Ngo ubwo turi abana b'Imana turi n'abaragwa, ngo turabaraganwa na Kristo. Haleluya. Kuki ngomba guhangayika? Kandi ndi umuragwa, nzaraganwa na Kristo. Ariko nimwibwire ngo ibingibi ni ukubwira abantu ngo mujye mwibera mu byaha. Oya, ubundi ugomba kugenda nk'uwuriwe, sibyo? Iyo uri umwana w'Imana ugenda nk'umwana w'Imana. Ahubwo Imana igira agahinda iyo ibonye abana bayo bagiye gutera ibiraka kwa Satani. Ikibazo ruzi, uriya mwana wanjye kuri iki kwa Satani? Ukora yiki? Kuki ugenda nk'abo kwa Satani kandi uri umwana w'Imana? Iki rero ariko cyari cyo ku munsi wa kabiri. Umunsi wa gatatu ejo twarebye uduhe none. Buriya uduhe none ifunguro ryacu, narabibabwiye, harimo naho harimo ikibazo. Abantu baragenda bakicara imbere y'Imana bagasohokayo nta gisubizo batahanye, kandi bayibwiye ngo uduhe none ifunguro ridutunga, uduhe none ibyo dukena byose. Kubera iki? Kubera ko nyine bamara kuvuga ibyo bavuga barangiza bakigendera badatwaye ibisubizo byabo. Uyu munsi rero tugiye kureba indi nyigisho, kandi uko bigenda bizamuka niko bigenda bikomera. Iyo uyu munsi iravuga ngo
utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Cyangwa mwongereho uko hariya muri Luka uko byanditse ngo utubabarire nk'uko duharira abarimo imyenda yacu bose. Ahangaha rero niho muri buze kubona ukuntu iki uyu munsi cyo gikomeye cyane. Utubabarira ibyaha byacu, ibyo byo biroroshye rwose. Abantu gusaba imbabazi ku Mana, oya, ibyo turabizi ko turi abanyabyaha rwose, turanabikunda. Utubabarira ibyaha byacu, ariko kariya gace ka kabiri, nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, cyangwa nk'uko natwe duharira abarimo imyenda yacu bose. Ndagira ngo uyu munsi tubyumve. Gushobora gusengera isengesho nta mutima uguciriye urubanza, muranyumva neza? Umuntu uzashobora gusengera isengesho umutima ntumukomange, hari ibintu bibiri bizaba byaramubayeho. Kimwe muri ibyo ngibyo, kimwe cyo ashobora kuba ari umuntu ukuze mu gakiza ku buryo asaba Imana imbabazi uko akoze icyaha, kandi akihutira kubabarira uwamuvuze nabi, uwamuhemukiye, uwamukoreye nabi. Ejo Annette yatubwiye ibintu byiza cyane cyane nk'abadamu, ukababarira umukozi wakumeneye itase, ukababarira uwashiririje umuceri, ukababarira utumukije ibishyimbo neza, ukabizana ku meza ugasanga harimo n'utumiminwa. Erega iri sengesho kugira ngo uzarisenge riragoye. Utubabarire ibyaha byacu nk'uko tubabarira natwe abadukoshereje. Hari ikintu nihannye ariko noneho naragitsinze. Najyaga ngenda ntuka abantu batwara nabi mu muhanda, sinkitukana. Iyo umuntu anciyeho ndavuga nti Mana ndamubabariye, nkanamubwira ngo genda, kuko nasanze barancumuza cyane. Sikora ucumuzwa n'abantu. Hari abantu babiri bancumuzaga ariko ubu ngubu narababariye. Abesikoro bo kuri telefone. Akakwandikira, akohereza za message za fo. Umwe yigeze kuntuka kuri telefone, nshaka ku numva namwohererezaho umuvumo. Ndamubaza nti ariko utuka umuntu utazi nuko angana? Urifata ugatuka umuntu utazi uwo ari we? Yanyohereje cya message cya fake, bya bindi bajya bohereza bashaka. Abarampamagaye ngo hari amafaranga yanjye ngo ayobeye aho kuri telefone yawe, ntereka nkurebere. Ndareba ndamubwira nti ariko arongera wihanganeho gato yandewe ko nari ntwaye imodoka, nihanganeho gato mbanze ndebe wongera umpamagare. Abarongeye arampamagaye ati wamaze kureba? Ntinarebye ariko ndasanze ntayo wohereje. Ibitutsi yantutse. Kamere yahagurutse, ndayibwira ni kamere ryama biriya bitutsi ntacyo bishobora kuntwara. Ndamubaza nti ko yewe mwa nutuka umuntu utazi uko angana, ahubwo abayongeyeho ibindi. Ariko se nta kinyabupfura ugira, abayongeyeho ibindi. Ndavuga nti ntumenya narabinesheje. Ariko ubundi jewe ngaho namwe nimumbwire, iri sengesho warisenga ngo tubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ariko wongereho kariya uko Luka yabyanditse ngo tubabarire nk'uko natwe duharira abarimo imyenda yacu bose. N'abesikoro, umuntu umuguriza amafaranga, uzi ko burya hari abantu bikaruma, waramugurije amafaranga wajya kumwishyuza, kandi umva yayakugujije umubwira ko nawe uyakeneye, akakubwira atari ko jewe ndapfuye ndashobora gupfa mbere yawe, mbabarira. Wamara kuyamuha wazajya kumwishyuza ukabona kandi ameze neza kabisa, ibyo byaratunganye, nta na gahunda na nkeya afite yo kukwishyura. Noneho Yesu akakubwira ngo nujya gusenga ujye uvuga ngo Mana ngo mbabarire ibyaha nk'uko ngaho nimumbwire ko amahwa atatangiye kubajomba. Buriya gukura mu gusenga, intego y'Imana ya mbere si ukumenya tekinike,
zo gusenga tugasubizwa, ko nta tekinike yo gusenga ugasubizwa ibaho. Njya mbona abantu bavuga ngo ngiye kubigisha ukuntu usenga ngo amasengesho yawe yose agasubizwa. Iyo tekinike ntibaho, ntabwo ibaho, ntihazagire ukubeshya. Iyo ibibaho ntabwo Yesu aba yaragiye ku musaraba. Yesu yarasenze abwira Imana ati Imana niba bishoboka, kandi Imana yari yarabyivugiye ubwayo, iravuga ngo uyu ni umwana wanjye nkunda nkamwishimira. Ariko agiye kujya ku musaraba aramubwira ngo Data niba bishoboka iki gikombe ugicishe kure yanjye. Imana igomba kuba yaramushubije iramubwira ngo ya, icyo ugomba kukinywa ukagikonoza. Ariko arangije avuga ngo ntibibe uko jyewe nshaka, ahubwo bibe uko ushaka. Kuko iyo umaze kwemera ko ubushake bw'Imana ari bwo bwonyine bukorwa, nta tekinike n'imwe ibaho usenga Imana igasubiza. Ntabwo Imana ari buto ukanda, ntabwo gusenga ari buto dukanda Imana ikatsa amashanyarazi. Oya, Imana niyo ifite icyemezo cya nyuma ku byo dusengera byose. Ariko ikidukomeza ku Mana, buriya nicyo Yobu yari yarasobanukiwe, aravuga ngo jyewe niyo yanyica nzagumya nyizere, sinzayivaho. Kuko burya ikintu ushobora guhimisha Satani, kuko igituma rimwe na rimwe amasengesho yacu atinda gusubizwa, Satani ahagarara hagati akavuga ati madayimoni mukomere ku birindiro. Kuko erega burya ibibazo byinshi tugira Satani abashyizemo ukuboko kwe. Noneho akabwira amadayimoni ati mukomere ku birindiro ntibabatsinsure. Niba mugira ngo niba mushaka kubishidikanya cyangwa mushaka kubyemera, musome igitabo cya Daniyeli. Daniyeli atangira gusenga, yarasenze ageze ku munsi wa 21, ariko Gaburiyeli amanutse aramubwira ngo Daniyeli ukundwa, ngo ugitangira gusenga ngo mu ijuru barantumye ngo nzanye ibisubizo byawe, ngo ariko umutware w'ubwami bw'Ubuperesi, ntabwo ari umwami w'Ubuperesi, ni umutware. Ni ukuvuga ngo ni umwuka utegeka icyo kirere, tuzabireba ejo. Ni umwuka utegeka ikirere cy'Ubuperesi, agumya kumbuza ngo kugeza igihe Mikayeli wa marayika ukomeye yaje kuntabara. Rero ariko Imana yo hari igihe ibyihorera ikavuga ngo yareka ndebe ariko ko bari bukomeze, kuko ndabiza amaherezo nzamusubiza. Ariko Satani akavuga ati rero ni mu mutindiriza ibisubizo, kuko ni mu mutinza aramuvaho, arabivamo. Ibyo ari byo byose muzareba ahantu hose Yesu yigishije abigishwa be. Muri Luka mu gice cya 21 hatangira, hari ahantu yababwiye umucamanza ngo utarubahaga Imana ntiyite no ku bantu. Ngo umupfakazi aramutitiriza ageze aho ngaho aravuga ngo uyu mupfakazi arandembeje, ngo nubwo ntubaha Imana sinite no ku bantu, reka njye kumurenganura. Noneho Yesu aravuga ngo mwumvise uwo mucamanza ukiranirwa ibyo yavuze, ngo none so mu ijuru we ngo azarangarana intore ze ngo zimutakira ku manywa na nijoro. Ariko arangira avuga ngo ese umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi? Kuko kwizera ni ukumenya neza ibyiringirwa udashidikanya ko bizaba, ukavuga ngo niyo byatinda hari ikintu nzi, niyo byatinda ntabwo bizahera. Niko Imana yabwiye Habakuki ngo ibingibi nkubwiye niyo byatinda ntibizahera, ubitegereze. Haleluya. Nusenga ujye usenga ufite kwizera, uvuge ngo niyo byatinda ntibizahera, ahubwo uko bitinda nzarushaho kuyihambiraho. Uko itinda kunsubiza nzarushaho kuyihambiraho kugeza igihe biriya byose nzabibona byarangiye. Kandi Imana rwose iri mu ruhande rwacu. Haleluya. Imana iri mu ruhande rwacu, kandi irakubwira ngo ariko ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu azaba nde? Yitarimanye umwana wayo. Abaroma ariko hari abantu batahanye Abaroma mu gihe cya Serukiza. Abaroma ariko yitarimanye umwana wayo, niki tazaduhana hamwe nawe? Amushoboye ko muri 40 hari abantu bazasigarana Abaroma, babyanditse ahantu kazaba akantu ko muri 40 bati gusa Abaroma mugasimbura ibishaje byose Abaroma bagakoze. Haleluya.
icyo nzi ni kimwe, Imana iyivuze yuko nta kizatwima. Izo nizo mbaraga zacu zo gusenga. Rero nari ndimo kubabwira ngo umuntu wese uzasenga iri sengesho ntirimukumange ku mutima azaba afite ibintu bibiri. Icya mbere, azaba yarakuze azi kwihana no kubabarira ku buryo nta kibazo, cyangwa ikindi cya kabiri kandi nacyo cyinshi gikunze kubaho, azaba yarafunze umutima ukaba utakimurega. Ko hari abantu, hari igihe umuntu akora ibintu hanyuma mwajya gusenga ukavuga uti ariko se uriya kameme araza kubyihana, nta nubwo azabisubiramo, uko ukabona arongera abisubiyemo, ukavuga ati ariko menya uriya muntu umutima we ntacyo kimubwira. Hari abantu bamaze kwiyakira, bamaze kwiyemera uko bari, bamaze kwemera kandi yuko bakijijwe, bageze ku kigero cyo hejuru ku buryo atakimenya ingaruka z'ibyo akorera abandi. Pe jewe njya mbibona, cyangwa gutanga urwo rugero nuko twigeze kujya ahantu, sindi buvuge ahari hose, sindi buvuge inama iyo yariyo, twirirwamo abantu barimo reka mbivuge neza, abantu barimo kugambanira umuntu. Ni kera, ntimushakishe mu minsi ya vuba, ni kera muri za 90 na bamwe mwari mutaravuka, twirirwa mu nama abantu bagambanira umuntu, bageze ahantu barasinya baramwirukana. Ndabizi neza iyo PV iyo nama ugiye ukayishakisha nta signature yanjye iriho, nawe sinshobora gushyira signature yanjye, iyi nama nayinyirimo, izina ryanjye rigumeho, ariko iyo usinye PV y'inama bivuga ngo ibyo bavuze nanjye nabyemeje, ntabwo nasinye. Turangije barambwira ngo senyera, bamwe ngiye sinshobora gusenga turangije gukora ibintu nk'ibi. None se mbwira Imana dukubite, mbwira Imana twice, umumaze kuhemukira umuntu murangije murasenga, kuze ntawe mujya mubibona abantu bakicara bagahemukira umuntu bakamugambanira barangiza bagasenga, hanyuma mukavuga ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, hanyuma utubabarire ibyaha byacu nkuko tubabarira abaducumuyeho. Hari igihe umuntu yinangira umutima n'ibyo yakoreye abandi, nyamara Yesu aratubwira ngo nujya gutura igitambo cyawe ukibuka ko mwene so hari icyo mupfa, ugisijyaho, banza ugende winjye na mwene so ubone kugaruka utamba ibitambo. Muri iri sengesho agace gakomeye kabamo, akangaka karakomeye ntabeshye kurusha n'ibindi twabonye, ariko reka tubisesengure twihuse kugira ngo tutaza kurara hano, kuko ubundi iyi nyigisho yaba ndende cyane. Reka mere kuri kare agace ka mbere, utubabarira ibyaha byacu. Utubabarira ibyaha byacu ni ikintu nacyo gikomeye cyane, kubera ko abakristo benshi bamaze kwiyakira nkuko nababwiraga mu byaha byabo, ntabwo bakigira iyo sensibility, ntabwo umuntu arasambana yarangiza akaza mu rusengero akaririmba, arasambana akaza mu rusengero, ni umupastori akayobora amateraniro akanashyira n'abantu ku igaburo ryera akabwiriza. Ngewe njya mbibabwira, buriya hariho ibyaha bimwe nabikoze byagaragara. Ngewe njya mbwira abantu ngo ngewe nasambanye ntabwo nabwiriza, nakora nayikuramo nkayitanga, kuko ubwo byaba byanze. Uzi impamvu? Hari ibyaha umara gukora Satani akakogosha forever. Mumva, ibindi Bibiliya inabivuga neza ngo ibindi byaha bikorerwa hanze y'umubiri, hari ibikorerwa mu mubiri imbere. Ariko mbona aricyo cyaha abantu baciye amazi, kiraborohera cyane kugikora, kiraborohera cyane kukigendana. Ngiye ibyo mvuga mbifitiye ibihamya bidashidikanya, ndi umupastori ngenda ku isi yose. Mva muri Amerika uba abapastori b'ibihangange bashize, umwe arapfa skandali zikaba zirazamutse, undi ataranapfa zikaba zigiye kumugaragara. Kwese aba bantu ko bari bitangaza byagenze bite? Kandi bari barimo kuyobora, ariko na hano ntiturishyashya.
no mu rusengero nkuru ntituri shyashya. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nimujya gusenga mujye mwibuka, musenge muvuge ngo data wa twese uri mu ijuru utubabarire ibyaha byacu. Erega n'ubu dusubiyemo tukareba aho twiriwe, tukareba ibyo twiriwemo, wasanga harimo ibyaha dukoreshwa n'akazi dukora. Noneho ndenge ibigaragara hanze, ufashe umwanya ukibuka ibintu utekereza. Jewe njye ntangazwa n'uburyo tumeze. Buriya mu mutima w'umuntu habamo ishyamba tutazi. Nanjye hari igihe ntekereza ikintu nkibaza niba ryewe wagitekereje. Nkibaza rwose ikintu nk'iki gitinyuka gite gupfunuka mu mutima w'umupastori ubwiriza ubutumwa. Ikintu nk'iki gipfunuka hehe mu mutima w'umupastori wuzuye umwuka. Reka mbabwire aho gipfunuka. Kamere nubwo itakintegeka ariko iracyari muri jewe, irahari. Nigende itukana iyo abantu banciye imbere bakankorosinga mu muhanda, nizamuka iyo umuntu akumeneye itase wakundaga. Anete ejo yavuze ibintu ndatangara ngo bamukubiye imodoka ngo arihangana. Ariko nanjye umumotari yigeze kunkubada ndihangana rwose. Abantu baraza baravuga ati pastor nimwikomereze mugende, yayikubye. Nawese ubundi gutera muhane ngo yongere ikire, kandi motari yamaze kunkuba yagiye nk'ukurikiwe, hanyuma ndiyakira. Rero bikubwira ngo dufite ibintu byinshi bituma iri sengesho riba relevant buri munsi. Ibyo watekereje, ibyo wavuze, ibyo wakoze, yewe Bibiliya yitwongeraho n'ibindi n'ibyo wirengagije gukora. Hari igihe wumva umwuka akubwira ngo ukore ikintu ukavuga ngo oya ntabwo ndi bugikore. Ibyaha byacu. Ariko umugisha dufite n'uyu nguyu. Buri iteka ryose muzarebe Mose yubaka urusengero, yubaka ihema ry'ibonaniro, na Salomo yubaka urusengero. Ikintu cya mbere watungukiragaho winjiye mu rusengero ni igikarabiro. Igikarabiro barahageraga mu Bayuda, ndetse murabyibuka Yesu bakundaga kubimuziza. Niyo winjiraga mu nzu zabo bagombaga kwibuka kwiyeza, babaga bafite intango z'amazi ukabanza ukajabikamo amaboko, sembole yo kwiyeza. Abantu bose bagiye bagaragara imbere y'Imana. Ubwo Mose yarahagaze imbere y'igihuru kigurumana umuriro ntigikongoke, yarahagaze, Imana iramubwira ngo Mose, aha hantu uhagaze nahera, banza ukuremo ibyo bikweto byawe, kwetura izo nkweto zawe kuko zuzuyeho imikungugu, zuzuyeho ivumbi, kwetura izo nkweto kuko aho uhagaze arahera, banze wiyeze. Yesu ahagaze imbere ya marayika w'Uwiteka, burya ni na Yesu, niko babyita teofani muri teoloji. Ni Yesu wagaragaraga mu isura ya kera, ariko ubwo reka ne kubijyamo kuko sinshaka kubitindaho. Marayika yaramubwiye ngo banza kwetura izo nkweto zawe, kandi yari general utegeka abandi basirikare bose ba Isirayeli. Aramubwira ngo banza ukuremo izo nkweto zawe kuko aho hantu uhagaze imbere yanjye nahera. Aho Imana ihagaze hahita haba hera. Haleluya. Ubundi kera sinzi niba bakibikora kuko simperuka yo vuba, mu Gaturika habaga akantu hariya ku muryango karimo amazi, ukabanza ugakoramo hanyuma ugakora ku kimenyetso. Byari reminder, byari kitwibutsa ko ugomba kwiyeza iyo ugiye imbere y'Imana. Niyo tugiye gusenga, Bibiliya tubwira ngo nujya gusenga ujye ubanza wisuzume. Cyane cyane iyo tugiye gufata igaburo ryeraho barabitubwira. Paulo yandikira Abakorinto arabwira ngo buri muntu wese najya gufata igaburo ryera ngo ajye abanza yiyinire, no kuvuga ngo abajya abanza yiyinjiremo, yisuzume from inside, ngo arebe niba bawe hari igihe umuntu ajya gutanga igaburo ryera, umuntu akaza ukabona cyambere aho mbibonera, ukabona ararangaye, wajya no kumuhereza umugati ukabona ntareba. Ubundi uyu muntu azi ibyo arimo gukora, yaje gusa rurumye gutyo ntacyo yitayeho. Undi akaza yaguhagarara imbere ukagira ngo avuye mu gitariro, kwirase uyu nguyu ubu ngubu koko azi ibyo arimo. Igitariro niba ziba ari indarane, niba harabazinywa mu gitondo, ariko muzangirire neza, umuntu naba yarayanywa cyangwa yabyutsanywa ku munsi w'igaburo ryera ajya reka guhazwa.
nanjye bingaruramo ibyaha. Nta nubwo yabumbuye umunwa gusa kuguhagarara imbere ukagira ngo avuye kunywa. Siko hari umuntu unywa too much ku buryo n'umwuka ahumeka uhita. Ibyo rero icyo ndimo kubabwira, gukora ibintu by'Imana utabyitayeho. Niyo mpamvu Yesu yashyizemo haravuga ngo nimujya gusenga mujye muvuga ngo utubabarire ibyaha byacu, kandi umugisha dufite Imana yacu warayiteguye kutubabarira. Mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya mbere murongo wa 8 kugeza ku 10 aravuga ngo uvuga ko nta cyaha akora aba yishutse. Reka mbibasomere. Nituvuga yuko nta cyaha dufite tuba twishutse, ukuri kuba kutari muri twe, ariko nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizerwa, kandi kiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Nituvuga yuko ari nta cyaha twakoze tuba tuyise umunyabinyoma, kandi n'ijambo ryayo ntiriba riri muri twe. Ariko amagambo abanza hejuru ku murongo wa 7 aratubwira ngo ariko rero iyo tugendeye mu mucyo nk'uko nayo iri mu mucyo, tuba dufatanije ubwacu, kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwezaho ibyaha byose. Igikarabiro kirahari. Yesu yabikoze rimwe, ntitugikeneye gukora mu mazi, ntitugikeneye gukwetura inkweto, ariko tugomba kwisuzuma, kuko kwihana ni inyigisho yaraje muri kino gihe ngo kwihana ngo byarangiye umunsi ngo twakiriye Yesu. Ndavuga ni karabaye. Hanyuma si byo ukora buri gihe cyose. Buriya kwihana ntabwo ari ugusubira inyuma hahandi aho twatangiriye, ibyo byo byararangiye. Ariko no mu buzima busanzwe turiyuhagira. Iyo umwenda wawe wanduye urawumesa, amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose. Amina. Hanyuma kuki tugomba kubikora? Buriya ikishi cya mbere cy'amasengesho ni ibyaha. Dawidi yaranditse muri Zaburi ya 66 umurongo wa 18 aravuga ngo iyo mba naribwiraga ibyo gukiranirwa mu mutima wanjye, Uwiteka ntaba yaranshubije. Iyo mba naribwiraga ibyo gukiranirwa mu mutima wanjye, Uwiteka ntaba anshubije, cyangwa ntabwo abanyemeye. Ibyaha ni inkomyi y'amasengesho. Muzitegereze iteka ryose muri Bibiliya babigarukaho. Murebe mu Migani 15 umurongo wa 8 aho Imana iravuga ngo igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka, ariko gusenga k'umukiranutsi kuramunezeza. Hanyuma amagambo akomeye cyane ariko sayo ngayo muri Yesaya igice cya 59 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3 ni mirongo miremire, kuko ubundi bigera ku murongo wa 5. Yesaya igice cya 59 kuva ku murongo wa 1. Reka ne kugenda bivuga mu mutwe kugira ngo mbemerere namwe muhage, kuko benshi ndabizi muba murimo no gufata note. Yesaya 59 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3 uravuga ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo bibitera kubima amaso ikanga no kumva. Erega amaboko yanyu yahindanijwe n'amaraso, intoki zanyu zandijwe no gukiranirwa, akanwa kanyu kavuga ibinyoma, n'ururimi rwanyu ruvuga ibibi n'ibihwehwe. Urumva hano ararondoye, ahera mu kanwa, ururimi, ibiganza. Bivuga ngo ahantu hose ibyaha byose tugenda dukora bidutandukanya n'Imana, bigatuma itadutega amatwi ko ntituyinezeza. Kandi ntibivuga ko atari data. Njya nkunda gutanga urwo rugero. Abantu twese twabyaye abana bakiri batoya, umwana aba yivuruguse, akivuruguta mu byondo, cyangwa se akiyanduza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, akakubona uje wiyambariye ishati yawe y'igitare cyangwa wambaye costume yawe, akaza yiruka papa nterura, ukamureba ukuntu uri umuterura ukamufatira kuri. Yesu ukamuterura ariko ntabwo umuhobera nk'iyo yambaye neza, umufatira distance. Burya hari igihe natwe dutuma Imana idufatira distance. Ntiyanze kuba papa,
ntabwo yanze kuduterura, ariko iravuga ngo umva, ubundi nari kuguhobera neza ariko uje udasa neza. Ntabwo njye mbona impamvu abantu batabyumva. Aha rero iki gice kiduhamagarira gusengera guhora twezwa, guhora twezwa, guhora dukizwa. Mpisemo guhora nkizwa, ngashingwa mu gakiza ke, sinzava mu gakiza ke. Hitamo guhora wezwa, uture hafi, wezwe, uhora usenga Imana, wibwire ngo Mana nyeza. Buriya hari indirimbo tujya turirimba zitwibutsa ibyo ngibyo, kubwira ngo nyeza, ugahora wegera Imana ukibwira ngo Mana, niba hari n'ibyo nibagiwe nyeza, nyeza nk'urubura, nyogesha amaraso yawe kugira ngo ntunganire Imana. Nimwe mu ndirimbo tujya turirimba ya 83 ngira ngo mu Gakiza niba nibuka neza. Rero iki ni ikintu sinshaka kugitindaho cyane, kuko iki ngiki kiranoroshye kucyumva. Umuntu wese uzi ko yakijijwe ahamagariwe kwezwa. Hari haraje inyigisho z'inyoroshyo ngo urumva, burya Imana yo ntabwo ikubwira ngo urumva, kuko reka mbabwira impamvu jewe hari inyigisho mbaho intolerant, ntihanganira. Inyigisho izakorohereza ngo usubire mu byaha, ngo kubera ko Imana izakubabarira, ni igihombo. Je nyambibwira abantu, ariko reka mbere iki gihombo kirimo. Umusore umwegeze kubimbwira hano, arambwira ngo giye ngo ikintu kinezeza, ngo ubu nasobanukiwe ubuntu bw'Imana, ngo niyo nkoze icyaha ntabwo umutima ucira urubanza kuko nzi ko nababariwe. Ndabwira nti kuri mu kaga wo kanyagwa. So niyo ukoze icyaha ntabwo umutima wawe ukigucira urubanza kubera yuko wababariwe. Ndabwira neka nkwereke rero nkusobanurire neza impamvu Imana itubuza gusubira mu byaha. Ufite amafaranga mu mufuka, ati kubera iki? Ndashaka kugwa misiyo. Niba utayafite ndayaguha, ukrosinge hano ujye muri koridoro. Nusambana n'umuntu urwaye sida, ntizabura kugufata ngo nuko amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose. Impamvu Imana itubuza gusubira mu byaha nubwo twababariwe, nuko bitugiraho ingaruka. Nta nyungu n'imwe Imana ifite yo kutubuza kujya mu byaha. Mumenye ko inyungu iri mu ruhande rwacu, nitwe tuyifite. Umuntu azajya ajyaho ngo giye ngo ushobora kwikorera ibyaha ngo uko narababariwe. You are wrong. Ibyaha nitwe bigiraho ingaruka. Iyo wibye amafaranga ku kazi niwe birukana, ntabwo Imana ibura icyubahiro cyayo mu ijuru. Iyo uri umukobwa ugasambana niwe utwara inda, ntabwo bibuza abamarika gucuranga. Ariko ngo twebwe ngo twarababariwe, ngo dushobora gukora ibyaha, ngo ntacyo bidutwara, birakigutwara. Igituma Imana itubuza gukora ibyaha nuko bitugiraho ingaruka. Twajya gusenga Imana ikadufata distance nkuko twamaze kubibona, ariko no mu buzima bwa buri munsi bikakwicira ubuzima. Ninde mugabo watunze inshoreke ntibimusenyera urugo ngo nuko yababariwe? Muve mu byaha kandi mwe kureba inyuma. Ariko nujya gusenga nuba wanateshutse, kubera ko nubwo dutwara imodoka twigengesereye, ariko dufata insurance, dufata assurance, dufata ubwishingizi, dufite ubwishingizi kugira ngo umunsi uzagira accident ukavuga nabi, ugatongana, yewe nibyo bindi binini ukabigwamo, Imana irakubwira ngo uzagaruke kuko mpora niteguye kukubabarira. Amaraso ya Yesu azakwezaho ibyaha byose. Ariko believe me, amaraso ya Yesu azakwezaho ibyaha byose, ariko ntazakwezaho ingaruka. Niyo mpamvu yewe nigengesera. Abaze reka mbabwire, ubu ngubu reka mfata urwo rugero rwo gusambana kuko nirwo navuzeho, ni narwo rugaragara cyane by the way, rugusha abantu b'Imana benshi. Ubu ngiye nkasambana bakamfata, wibwira ngo byabikura mu binyamakuru ngo nuko nasabye imbabazi Imana? Ibinyamakuru byabyandika na za YouTube zigatuma naho
bati wa mugabo wajyaga yirirwa yitaranga, ti noneho bamufashe, aha bakagurisha. By the way, aba YouTubiste hari ikintu usigaye mpfa nabo. Ntubona ko nkoze statement ushobora kugira gutyo ukabona umuntu yanditse ngo Rutayisire Ntwane bamufatiye ngo mu busamba, akabigira title, kandi ukajya gushaka ahantu bamufatiye ugasanga ni statement yakoze. Umva icyo akora, yewe harabo nzahana. Hari umwe yigeze gukora ikintu cya YouTube ashyiraho ifoto, ndavuga nti iyi foto ihuriye n'ikiganiro twari twakoze, ni guhera uyu munsi ndagufungira. Ati pastor, ati mbabarira ntumfungire, ati ndahita nyikuraho. Sawa, ubwo muzambwirire bagenzi banyu ba YouTubiste, harabo nzima ibiganiro nabo nzanasaba ko aho twigishe nkano, by the way, kucyo uhindura title y'ikigani y'inyigisho ukajya gushyiramo ibyo umuntu atavuze, ibyo nabyo ni ibyaha. Ariko ibyo nababwiraga si ibyo ngibyo. Ingaruka, amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose, ariko ntabwo akuraho ingaruka. Hari inkovu z'ibyaha kandi ziraryana inkovu z'ibyaha ziraryana. Uzihangane n'uburi pastori, ndabona dufitemo abajene kandi ndabizi bamwe muri mwe mwifuza kuzababo. Uzihangane nugenda ugasambana. Umva, hari ikintu nabonye Satani azi gukora. Iyo pastori yasambanye agomba kwiyaranja agatera inda, kandi hakavukamo umwana musa ku buryo ntawe uzabishidikanya ko ari uwawe. Akana kajya kaza gusenga ngo ariko kare kana sa kakanaka. Muzihangane azagusebya, kuko niyo principe ya Satani, agomba kugusebya. Uzababarirwa ibyaha ariko ntabwo uzababarirwa ingaruka zabyo. Zizagusebya muri societe. Ibyo rero niyo mpamvu Imana itubwira ngo nimujye gusenga mujye mwisuzuma. Reka tujye ku ngingo ya kabiri, ne gutinda kuri icyo ngicyo. Abavuga butumwa buriyo tugeze ku bintu byo kuvuga ibyaha turahatinda, kubera ko nicyo umuntu aba yaramenyereye guhamagarira abantu kuva mu byaha, urahagera ukatinda. Ariko icya kabiri noneho iki cyo ni rurangiza, ngo utubabarire ibyaha byacu bambe nkuko natwe tubabarira. Aha rero ngira ngo ni ahantu hakomeye cyane, kuko muzitegereze, iyi ni imwe muri pillars, ni imwe mu nkingi z'ingenzi z'inyigisho za Bibiliya, kubabarira. Kera njya kwiga iyi nyigisho nasomye ahantu bagiye kubamba Yesu, kubera ko nkunda kwigisha iyo nyigisho kenshi, ntabwo ndi wirambure cyane. Nasomye ahantu babambye Yesu, aravuga ngo data ubabare ko batazi ibyo bakora. Navuga nti ntibishoboka, ntabwo wababarira abantu barimo kukubamba ku musaraba, ntabwo bibaho. Ariko nsubiye inyuma nsomye nsanga kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe ni inyigisho iri permanent. Reka mbereke, muhere ku itangiriro. Sinzi ahantu Yosefu yari yarahuriye na Yesu, ariko bene se baramufashe baramugurisha, barangije bamusanga muri Egiputa. Atwereka umutima w'umuntu wasobanukiwe ibi ngibi. Arababwira ngo rega, ngo ibyo mwanshakaga kunkorera byari bibi, ko bari batangiye kumuryarya. Arababwira ati ibyo mwashakaga kunkorera byari bibi, ariko sindi Imana, ngewe nzabagirira neza mwebwe n'abana banyu, kandi bya bindi mwakoze Imana yabikuyemo ibyiza, dore ndi hano. Haleluya. Uriya ni umutima w'umuntu wahuye na Yesu. Kandi iyo witegereje neza icyatumye Yosefu ashobora kubona imbaraga zo kubabarira bene se, yarazi kugendana n'Imana. Ajya kwita abana be, umwe yamwise Manase. Aravuga ngo Manase bivuga kwibagirwa, ngo kuko Uwiteka yanyibagije imibabaro natewe na bene data. Uwa kabiri mwita Efurayimu. Aravuga ngo kuko Uwiteka yampereye umugisha mu gihugu naboneyemo umubabaro. Umutima uraguka. Avuga tafuta rero nanyuze mu bibazo. Ari amagambo rero ndayakunda cyane, kuko nkatwe twabaye muri iki gihugu, ukahaburira amahirwe, ukahaburira abantu, ukahaburira ibintu. Ariko nyasubiza amaso inyuma, hari igihe twigeze kwicara abantu tuvuga ku musozi w'iwacu ahantu hitwa Intete, twicuwe ababyeyi,
turareba dusanga turi abanyamugisha. Bamwe babaye abayobozi, twese dufite amamodoka, twararongoye, twarabyaye, turavuga ngo murabizi mureke dutahe tujye kubabarira uriya musozi. Twaragiye dukora igiterane cyo kubabarira umusozi. Kubera iki? Nkuko Yosefu yavuze ngo Uwiteka yampereye umugisha mu gihugu naboneye mu mubabaro. Ariko abantu benshi, kandi bamwe namwe mushobora kuvuga nkanjye, nyamara muracyatsimbaraye ku byabakomerekeje, ku byabababaje. Buriya njye mbabarira abantu batahuye na Yesu ngo bige kuryoherwa n'umugisha Imana yabahaye mu gihugu baboneyemo umubabaro, ahubwo bagatsimbarara kuri ibyo ngibyo. Ugasanga buri gihe barimo baracunda, baributsa, ariko ntabwo mvuga ngo ntitukiwe. By the way, burya rega mbabwira ikintu kimwe, umuntu wacitse ku icumu we rya jenoside yakorewe Abatutsi nta nubwo uzamusaba kwibuka, ubuzima buramwibutsa every day. Ubu umva umuntu akakubwira ngo ntabwo ushobora kuhakana ibyakubayeho, bikwinjiramo bikakubamo, ariko ugakuramo urubori rwabyo, ukajya uvuga ngo muri iki gihugu naboneyemo umubabaro, Uwiteka yahampereye umugisha. Haleluya. Bikakomora. Buriya rero Imana ivuga ngo nujya gusenga ujye usubiza amaso inyuma urebe yuko nta nzika ubitse muri wowe, kubera yuko ubwo mba mpereye ku bintu binini cyane, ariko twese twicayemo hano n'uno munsi hashobora kuba hari umuntu waguhemukiye, kuko urabona twebwe turakomereka cyane. Hari umuntu ukubanira nabi mu kazi, hari umuntu ugucongera, hari umuntu ugukorera nabi, hari umuntu ukwangiriza, hari umuntu ukuvuga nabi, hari umuntu ukwambura. Abo bose bakagusigamo ibikomere. Noneho wajya gusenga Imana ikagwira ngo ya reka nkwereke ibyo bikomere, banza ubikureho, banza ubimpereze, banza ubimpe, manze nkusane kugira ngo ushobore guseka, kugira ngo ushobore kugenda nk'umwana wanjye. Kuko buriya ikintu abantu batarasobanukirwa, igituma Imana iduhamagarira kubabarira ni nka biriya nababwiraga byo kwihana ibyaha, nuko dufitemo inyungu nyinshi. Inyungu cyo uzi ukuntu igikomere gihindura imyumvire n'imibonere. Umuntu umwe araguhemukira, abandi bantu 10 bakakugirira neza, aba10 ntabwo bibuka, ujya kuryama wibuka wa wundi waguhemukiye, ukaryama ugasinzira, wakwicura ugasanga yicaye ku musego kandi mutararanye. Nibuka nigeze kwigisha mu giterane cy'abapfakazi ba jenoside yakorewe Abatutsi bo muri Avega. None umumama umwe rwose yaranshimishije, arambwira atumva uyu munsi ntabwo ndivuge izina ry'uwo muntu, ati uyu munsi niruka n'izina rye ndacyaryibuka, ati namwirukanye ku musego wanjye, ati andarira ku musego hakora iki nibyo yankoreye, nari ngiye gushyiraho icyo yamututse. Ariko reka mbabwire, umuntu waguhemukiye araza akakugenderera, ukajya unamubona niyo adahari, bavuga n'izina rye ukababara. Niba wicayemo hano no mugoroba uze gusenga ngo utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe nk'uko nanjye nababariye uriya wankoreye biriya. Amina. Uyu mwitozo urakomeye. Jewe iyo mbyigishaho nitonze, kuko nanjye hari umunsi nigeze kubabarira. Imana impa umwitozo ukomeye cyane, nambwira ngo noneho kugira ngo umenye ko wababariye aba bantu, ubasabira umugisha. Nkabumbura umunwa nkavuga ngo Mana ubavume baragapfa baragashira, bajyane n'ababo bose, umutima uranga pe. Ngeze ambwira Imana rero Mana byanze rwose, ariko burya Imana yacu ni nziza, ikabwira ngo yakomeze ugerageze. Nageze aho rero ndaturika ndarira, nararize uwo munsi mbabarira abantu, ndababarira guhera muri 61, ndababarira 63, ndababarira 73, ndababarira 83, ndababarira. Nagiye kubirangiza numva naniwe ndasinzira, ariko nkangutse nsanga hari ikintu cyabaye. Uzi yuko
utwara abantu ku mutima bagahinduka nk'ikibuye kigatwikira umutima, ukajya wumva muri wowe gusa harimo ikintu kijimye. Ahantu nigishaga ku ishuri banyitaga question mark, ari ikibazo nahuraga nkambije agahanga, hari ikintu kiremereye ku mutima wanjye cy'ikibuye, hanyuma kivaho. Ndibuka rwose umuntu wa mbere wabibonye ko cyavuyeho n'umudirectrice watuyoboraga, nazamutse ahantu twazamukaga, arandeba mbona arahagaze aranyitegereza, ndakomeza, kandi ubundi yambonaga yavuga mu nzira nari kabutinderega. Hanyuma mugeze iruhande arambwira ngo nti ngo niki cyakubayeho? Ni kubera iki? Ngo urasa neza, ngo nakubonye uturuka hepfo hariya, nibaza yuko ari wowe cyangwa atari wowe. Ndavuga ntuzi icyambayeho, ntireka tujye mu biro mbikubwire. Njyamo ndamutekerereza mpera icyo gihe cyose, aho nagiye nkura ibibuye nari mfite muri gihe, aho hagiyeho n'ibindi. Nawe mbona araturitse ararize, ndavuga nti bya bintu umenya bifata abantu. Ndagira ngo buri muntu wese wicayemo hano uyu mugoroba n'ujya usenga ririya sengesho rijye rikubera reminder yo kurekura, yo kurekura. Erega ikibazo muzi reconciliation no kubabarira, twabihinduye ibintu byo kubabarira abantu batwiciye, kubabarira abantu, ariko ntitwibuke kubabarira abatumeneye amatase, ntitwibuke kubabarira abadushiririje imiceri, ntitwibuke kubabarira abadukubiye imodoka, ntitwibuke kubabarira abaduciye abadusize mu nzira. Mujya mwumva iyo tugiye mu bukwe ngo barumangije inka zitaba no mu mujyi. Rero iyo nabaye umukwe mukuru mu bukwe, imbabazi naho nazijyanyeyo, ndabanza nkacecekesha abantu bose baza kuzamura ibyo bintu bitanabayeho. Ngo hari abantu badusize ku nzira, ngo hari abantu ngo baturumangirije inka kandi nta nizo bagira, ngo hari abantu ngo baduteye ivumbi. Nkaho ngiye rero ubwo ari mukwe mukuru, ndi pastori, mfite uburenganzira bwo kubabarira ibyaha ku ruhande rwanyu. Niba hari abateye ivumbi, niba hari abateye ibyondo, niba hari abantu basize abandi ku nzira, niba hari ababarumangirije inka batagira, ndabababariye. Hasigaye tujye mu misango y'ubukwe. Ibintu tuba tujyamo, uwo nzongera kumva bivuga mu bukwe nzavuga nako se utubabarira ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira babitugiriye. Kukimuza n'ibintu byinshi, erega ukabona byakerereje ubukwe, kandi Yesu yaratubwiye ngo ibyo twagombaga kuba twarabibabariye kera ubukwe butari bwabo. Mbonye n'ukuntu nzabigenza ubutaha, nzajya ntera data wa twese nidutangira ubukwe. Amina. Kubabarira bitumarira iki? Cya mbere bituruhura umutima ku giti cyacu. Icya kabiri cyiza, muri Matayo 5:43 baratubwira ngo iyo tubabariye dusa na data. Akarero niko nkunda cyane, ni nako kantera umwete. Matayo 5 kuva ku murongo wa 43 baravuga ngo mwumvise ko byavuzwe ngo ukunde mugenzi wawe wanga umwanzi wawe, ariko jyewe ndababwira nti mukunda abanzi banyu, musabira ababarenganya, nibwo muzaba abana ba So wo mu ijuru, kuko ategeka izuba rye kurasira ababi n'abeza, kandi abakiranuka n'abakiranirwa akabavubira imvura. Haleluya. Bituma dusa na data wo mu ijuru. Cyo si ikintu cyiza. Icya kabiri bituma dusa na Yesu, kuko buriya tuba turimo gutera ikirenge mu cya Yesu. Yesu bamushyize ku musaraba, areba abantu bamubambye, aravuga ngo data wababarire kuko batazi icyo bakora. Haleluya. Buriya rero kubabarira bituma dusa na Yesu. Hanyuma icya gatatu, kubabarira bituma tugaragaza imbuto z'umwuka. Buriya hari ahantu Pawulo yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwe rwa mbere igice cya 13, aravuga ngo urukundo, njya nkunda kwigisha abantu nkababwira ngo nushaka kumenya niba wera imbuto z'umwuka, uzafata uyu murongo ushyiremo izina ryawe, uzamenya aho utsindirwa. Murongo wa 4 wacyo aravuga ngo urukundo rurihangana rukagira neza. Urukundo ntirugira ishyari, urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri, rubabarira byose, rwizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Fruit of the Spirit, imbuto y'umwuka. Ibi rero iyo tubikoze bigira n'undi musaruro ukomeye cyane. Iyo twicaye turimo gusenga
ikintu cya mbere Yesu yaravuze ngo nimukundana nibwo abantu bazamenya ko muri abigishwa banjye. Rero iyo tubwira ngo nimujya gusenga mujye mwibuka izina mwasenzemo, mubabarirane, kuko nimukundana nibwo abantu bazamenya ko muri abigishwa banjye. Ariko bagenzi banjye, nidukundana, ibi bintu ndagira ngo nsoreze kuri application hanyuma tuze gusenga. Mbona muri kino gihe ikibazo gikomeye dufite kiri kuri uru rwego turiho. Ingo zimeze nabi, ingingimira z'abagore, ingingimira z'abagabo, kubera ko bibagiwe nujya gusenga ukavuga ngo data wa twese utubabarira ibyaha nkuko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ingo zacu zuzuyemo kutababarirana. Mu itorero ngaho namwe nimugenzure. Mu itorero buriya hari igihe kigorana cyane. Mu itorero turagorana cyane iyo tugiye gutora. Inzego izo zawutora izo arizo zose, ndetse kuva hejuru umanuka niko bigenda birushaho gukomera. Nkibaza nawe ko buriya tujya twibuka ko Yesu yatubwiye ngo nimujya gusenga number 1 mujye muvuga ngo data wa twese. Twibuke ko turi bene data tuva indimwe. Dore intambara ziza aho zitagombaga kuba. Utubabarira ibyaha byacu nkuko natwe tubabarira ababitukoreye. Kuko kubabarirana bitugarura mu murongo wo gukundana. Niyo mpamvu Yesu, nimusoma ahantu hose Yesu yigishije kugusenga, muri Matayo 6 umurongo wa 14 abigarukaho ngo niba ugiye gusenga ukibuka ko mwene so hari icyo ubanza umubabarire, kuko nutamubabarira ngo so mu ijuru ntazakubabarira ibyaha byawe. Muri Mariko 11 yigishaga ku mbaraga zo gusenga, arababwira ngo ariko nimusenga ukibuka ko mwene so hari icyo ubanza umubabarire. Iteka ryose Yesu abigarukaho, kubera ko dusenga mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera. Kandi cyanyuma ndangirijeho, buriya iyo tumaze gutunganya ibyo ngibyo biduha imbaraga mu gusenga, kuko Yesu yaravuze ngo ababiri muri mwebwe nibahuza umutima kugira icyo basaba, data wo mu ijuru azagikora. Ntushobora guhuza umutima n'umuntu mwarakaranije. Niyo mpamvu Petero yandika yabwiye abagabo, aravuga ngo bagabo mwitondere ibyo mukorera abagore banyu, ngo kuko ari inzabya mudahwanije gukomera, ngo kugira ngo amasengesho yanyu atagira inkomyi. No mu rugo iyo dusenga, messieurs na madame, uzi ko umugabo ararukwe n'umugore akararukwe bakaza gusenga, tereka rumemo bagasenga ndetse bakazunguza n'amaboko. Erega kwahukana muri no minsi ntabwo bigisaba ibintu byose barabyoroheje. Basigaye barazanye ibintu by'ibitanda byitwa ngo ni queen size. Queen size, king size, queen size. Queen size niba nini, sinzi impamvu ari iyi niyo nini. Oya queen, bamva madame ari marambwira we buriya ntabwo uraryama kuri queen size. Queen size bifite nk'imetero 3 we. Erega je nabiryamyeho uzi kugenda, naragenze ndabona igitanda. Nigeze kurara muri hoteli imwe, igitanda cyari kivuye nka hano kikagera nkaha ngaho. Noneho mu gitondo mbona umukobwa araje ati nje guhindura amashuka. Ntinaraye ku metero imwe, ndacyafite izindi nk'eshatu zo kuri. Nabimubwiye ari urwenya, ariko urwenya rwanjye ntiyarusingiriye. Arambwira ngo this is a 5-star hotel, ngo we change bed sheets every day. Wese naryamye hano, jewe ndyamira uruhande rumwe, sinjya nanigaragura mu gitanda. Naryamye hano kuri santimetero nka 30. Narabaraga nkavuga ntumva iki gitanda nzajya kurangiza kuryama ahantu hose twararangije conference natashye. Ariko ziriya queen size
uzi icyo zisigaye zikora? Ntabwo bigisaba kwahukana wavuye mu cyumba. Umuntu ajya mu nguni y'iburyo, undi akajya mu y'ibumoso, bagashyiramo ishuka hagati bakahukana. Kandi ndabona murimo kubiseka nkaho mutazi ko bibaho, ariko kubera ko mwebwe mutajya mwicarana n'amakupure ubwo ntimubizi. Ubwo ndabibabwiye kuko mbizi bibaho. Barabanza bakahukanira mu gitanda, byazanga bakajya mu kindi cyumba, byazanga bagataha, byakwanga bakajya ku mucamanza, kandi baza gusenga. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, utubabarire ibyaha byacu nkuko tubabarira abaducumuyeho. Rekirira ibisengesho ryacu kugira ngo biriya byose Imana yasezeranije, kuko buri icyo bivuga gukura mu gusenga. Biratubwira ngo nujya gusenga ujye wibuka kubanza gukora ibyo ngibyo. Nibyo ni imikorere y'abantu bakuru, ariko inyungu yindi dufitemo nuko kugenda ubikora urushaho gusa na Yesu, uko ugenda ubikora urushaho gusa na Data, uko ugenda ubikora urushaho kwera imbuto z'umwuka, hanyuma ugakura kubwo gusenga, kandi ugakura no mu gusenga kwawe. Imana ibahe umugisha. Ariko uyu mugoroba niba wicayemo hano wumvise umwuka arimo kuvugana nawe akakubwira ngo mva rero hari ibintu nshaka kusiga hano, ndagira ngo unyemerere. Niba wumva umwuka gutsinda uyu mugoroba, tugira umugoroba